Waguye iki se sheri? Rwose uyu munsi ndumva ndi mu birere. Hari hashize igihe utambwira utasohokana ngo mbaze ngo waguye iki se sheri? Naye ndumva nongeye kwicara ku ntebe yanjye. Nanyagahe niwe ubu ntabwo abonaga ko agomba gukomeza kunyinginga nk'uko muri weekend twatandukanye nabi. Ntegereze wenda hari arantelefona simbizi. Ariko ikigabo cyo kimbwira ibintu by'amateshwa. Azaruhahire nibimunanira yirwariza nta bindi. Kumbwira ubusa usambwira ibiki mbese nasubiye mu byanjye yego urabikwiriye kandi birakubereye ni wowe ukwiye kwicara hano n'ubundi niko uranywikize uyu munsi rwose ndumva nta mururumba ndanywa ka fanta orange gusa niko kambereye reka sha makokereza ikize kunyotseho ndumva meze nka wa munyensara bahimbuza utuntu duke kuko bamuhaye byinshi byamuhitana ntange urumva sinahera ku nkoko ndabanza kuri ka brochette rwose uyu munsi ndiva n'ibyishimo gusa reka noneho tuta niko garçon ngwino tubanze tukwaka ibyo kunywa ibindi bihazanye niko zana orange ikonje na primus imwe yishyushye nikuze agenda ndusha kumva ukuntu nibabarije umugore naguteye agahinda kakuzura ikamyo cyakora reka nkubwire ubu ngiye kuguha ibyishimo byakuzura ikamyo apana ikamyo yonyine rukurura nta kimwe gihe gikururana gutya urumva ntiwumva se kuki niko wa muhungu agiye hera umwe ukora hano ni wowe sha ni wowe ukora hano mu cyokezo sasa rero urumva brochette yanjye ushyireho urusenda rumwe ruzamaze icyumweru muri weekend itaha mbese ku buryo zagaruka hano rukirimo wumvise gira vuba vuba rero nyirakanyana abantu se ucumye nyagahe niwe yagiye ku kazi nyirakanya nawe yagiye he hemase n'abakozi nabo bakaba bagiye nyirakanyana nyagahe niba batahari yagiye ku kazi nyirakanyana nawe yagiye he harimo se n'abakozi nabo yemwe baje ubu ni abahererekane igende bafite iyo bagamye ahari wenda nk'abantu gusa iyo ufata byibura nka ka Martini ko hano duhari oya nzakanywa buretse Alo? Hey, wangenje ute? Hey. uyu munsi ntabwo twakoze. Intebe zose nako ameza yo yararangiye. Ameza yararangiye. Intebe nazo mu minsi ibiri zishobora kuba zarangiye nazo. Sawa rero ubwo. Ok, umunsi mwiza. Arankubye nikuze turyoherwa ahubwo uryoherwa ikibazo ryoherwa nawe mugabo utagira ukuza ahantu ni heza telefone alo erega ni nyankenda wari umaze guterefona mu kanya ese nicyo ari cyo wagiye kumbwira none se wangenje ute ndakomeza ngo utegereze noneho reka tuzasireho reka nkwereke noneho reka buriya ziriya mbaho tuzasige verini kushe ebyiri wenda ngo zishobora kubengerana neza cyane ariko si byo umbwira ni ibiki ko ntabyumva neza
Wewe ni mu minsi mike ntugira ikibazo rwose. Uzabuzibonye ntacyo. Ariko nawe ugira eh? Eh. Oya byo tuza ejo cyangwa ejo bundi buriya bizisha ko zarangiye. Eh. Sawa rero, okay. Eh. Ariko nikuze. Uko ari wowe twasohokanye uyu munsi. Abaranshaka wiki. To ndagifunze. Nibandeze. Abantu baba baba umunsi sinakoze sinzi ibyo wari barimo. Turi mu by'urugo baranefu n'ubusi ndi mu kazi. Ubu ngubu reka twigire mu by'urugo rwacu. Nikoze. Reka twiganirire iby'urugo rwacu. Ubundi bo mu kazi bagiye bakubariza ku kazi. Si nk'ibyo se. Sugo ki bagiseka ibiki? Nyiraka nisekera menye namabuye. Menye namabuye. Te gusekesha amasarwa yawe hirya urumva ugate ngiye kuntetaho. Gutetaho? Ni ndagutetaho sho wabuze iki? Nako wabuze nde? Hamfa, wabuze nde. Ndasibazijwe nande. Ndasibazijwe nande ra? Jawa nu hamuzi cum gara nyobi e capis. Acum tu acu le vei tiu. Gara nyobi e mnevi. Mama sa trebuie cum inyakan ha care coco sa cupa ha kajir. Rum. Genda cu pe ingura je subke iyo. Ugrun ha gubari ke. Trum vi kana ungau. Pandi jind. Uza jure vi kure. Ibi ta kure urebe hirja. Ua mugana la tu ha kur jaya kanyaru. Ampata. Ibi ta ande wasa ni vici. Ahu kisi vi kure babjo ni vici. Kanu. Ibi re umugaba wanje hos. Jos ab jos. Aho biva bikagera nanjye babindiba. Yakanjye nawe turumwe. Ariko nyirakimwe. Ibyo inda bigushutse ko yakubeshye koko. Turumwe yego turafatanye njye wicara ubizi gutya. Ishi. Do nyirakimwe rekanjye nkwereke. Akadodo kadufatanije njye nawe. Eh. Urumva? Ndakubwiye ka nkwereke. Ndagaca. Uragaca? Urantegere cyane. Atu. Dore. Urabona? Ako kadodo. Dore. Rugwembe nguru akadodo kadufatanyije nge nawe ndagaciye ye baba we kanu wowe hirya nanjye hano hino ubwo turi babiki kanu isakramenti ruduhuza ntabwo rikatwa n'urwembe uzabaze urupfu rwanjye ariko rushaka kudutanya none naho ngaho fara undi ntacyo arumaze asomye ndabeze gutangiye kumbwira nabi inyota yakwishe ngo bimenye se ngo bimenye none se nawe bimvugiye wowe bimvugiyera Tanda kugurira rimwe ndebe ko wagwa neza. Sha rizaniye nipa mu Imana. Ibindi ntago bikuriwe na gake. Ngo ntago bindeba. Rwose. Nabitandeba ntaryo tsanye. Oya nyakimo rizane kabisa bera kureba byose. Ariko mbone ko nakwihambira gahinda. Ugenda ukaza kwamwesha amazi. Nabijeje amategeko ntaryo tsanye none. Ako nyakimo. Reka nkubwire rwose mbaze nkubaze. Urumva? Koko ni mpamo y'Imana ntukivugishwa pe. Umuntu asiga kwa kajambo kamwe gusa. Ukaba warakaye. Ndakara ariko kanu ubwo wirugubwira umbwira ngo ukunda nyirakanyana koko ariko nge nta mutima gukundwa mfite ariko reka mbaze nkubwire niba narakubwiye ngo ukunda nyirakanyana kuko nicyo cyatuma ujya kumpa ikintu neza ikisubiraho aho nyacyo mureka mbaze nkubaze ubu rukundo rwo mfite rwose rwose rwo mfite ku mutima wanjye ndukugeretse ku mutwe ko wava aho uri ntabuzwa n'iki fabese ntabuzwa se n'iki ntabwo wahava urumva ntiwahava rwose ahubwo nge naragupimiye ndagupimiye Mbese nguha ubugukwiye. Mbese nako nguha ubugushoboye rwo mukwiraje. Kana gutangiye amagambo nk'ayo nga ngiye kugutumira icupa rimwe. Ariko yakomeza kukuvuga amagambo. Naho ngiye vuba rwose. Ndagutumira rimwe gusa. Gera vuba nta kibazo. Yewe. Ese kutabyuka. Ngiye nokora ibyo ukora nyondeke ndirwariye. Upfa rutose kandi muri kino gitondo mpana yanjye. Ufashwe ute? Urambareze iki se kutari muganga we? Kose ntawe muganga ntabwo nawe n'umurwaza. None wasi nakubwiye ngo ndwaze rero cyangwa wabuze ibyo ukora. Ubuze ibyo nkora hakwenda gushaka iki nakazi kawe ngo ryambye byo nakazi kawe. Wakabimenye. Kanu ni wowe niko Muri iki gitondo ushe gukora iki? Erega nyirakanyana, uyu munsi rwose nasibye akazi. Kuko nabonaga nta bundi buryo nakubona nyagahe na dahari.
au kanumu wa muzima cyangwa eh wibagije ibibazo ibibazo wanteye none ntibiteye akakabiri uragarutse ako rwose nyina kanyange nkubwire urumva se bakuzaga kugira ubwoba bw'ubusa ako se urumva ubwoba rw'ubusa wibagije ahantu byangijije rega nyina kanyana we kuzajya wirengagiza rwose urumva neza ngenda kubwiza kureba nk'ubu ngubu kuva kera kose warubaye iki turi kumwe ariko washatse kugaruka ahangaha gusa warubaye iki se turi kumwe nge nawe babari urumvira ahangaha nyagahe nataza ahagusanga babara sugende twembwira babari urumvira hagenda rega noneho umugabo yamutesheje umutwe nta gicira hasi nta gikoma genda mama y'Imana genda yumvira kandi babizi yamuhindiye igishushungwe kuko ewe tu reka nanigendera ahubwo ndabona hakiri na karenge ku kazi k'abandi telefone ahubwo sinumve ikintu umubwira sinzi ntabwo mbyumva neza hanyuma se naba narwaye waza kundebera ku kazi ko naba ndi mu bitaro cyangwa ndi mu rugo urwaye arakora se ni igitangaza igitangaza nyine uza kureba umuntu ku kazi nk'aho sinzi ibyo urimo noneho sinzi ukuntu uramutse ukuntu uramutse nuko hari ukugira ngo hari ugushimangira mu matwi yawe ko nasanze nkikunda umugore rwose niko ngira inama yo kwirukana umugore wanjye burundu urumva uwo ngira inama yo kwirukana umugore wanjye burundu kugira ngo dukunde dukomeze dukundane maze ubucuti busugire busagambe reka ibyo nasanze ntabwo nabikora njyewe urumva urumva hey ntakundi ni n'ikiguzi wa mbyo cyose ntabwo nshobora kubyemera ntukajye wumva umuntu yivugira ngo amagambo avuze uyafate nk'uko yakavuze Mwese twa tusanzwe tutabana neza kandi uri kumwe n'umugore wawe. Bangwe iki? Wose iki se? None se nyuma yaho wambwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Ibintu wabigize ibibazo. None uraje none ni njye wabiteze cyangwa ni wowe? Ndakubaza. None se bone njye ubaye ibishuko. Ave bana we komeza kumbwira ibyo ngibyo. Kandi uranesha akazi. Uranesha akazi rwose uba rukwiye kugenda jya wowe. Ariko se nyagaye. Waje nguhamagaye. Reka nyine rero utanyirukanye. Niki sushaka? Eh? Aka bagabo muri abantu habi, urabanza mugatesha umuntu umutwe mukamutesha umurongo. Yamara gutana mukamutana. Eh, okay, turamaze. Genda none aho bagabo ugwa wamenye, urumva? Ntuzongere, ntuzongere ubutadore ko wamenye ritararenga. Ngaho se genda uwinesha kazi. Genda genda. Amashanyarazi agufatira hano. Genda. Babarira se nyine. Naje unizanye, ndeka ndisubizayo. Uzuransunika uransunika. Ngaho genda none. Oya se winsunika. Kandi genda ndakubwiye ngo ugende nikorera akazi uraneshe uraneshe umwanya. Genda. Son. Yanjye. Ubuse uvuye ku kazi ra? Eh ndatashye. Eh. Ubu rwo nge nkubwire. Uyu munsi ragize utubazo twinshi cyane. Eh? Ndese ku buryo nabanje kubanza kudukemura iwanjye mu rugo. N'ubu ngubu rwose ndinze nza ntari naturangiza. Yakuva mu gitondo rwose akazi kagenze neza nta muntu ugeza gushaka habe na telefone ni byiza noneho ubwo nta muntu wanshatse rwose ni byiza nta muntu agushaka ariko rero nawe uzajya umenya ubwenge nagira umuyobozi uza kundeba ntahari uzajya umenya uburyo bwiza ubimubwiramo urumva noneho nanjye ninza urumva ubinsobanurire kugira ngo tutaza kunyuranya amagambo ariko ni ugarutse gukora icyano wa mugore rwose njye ntabwo mbyumva nagira ngo twicare hasi tubivuganeho ko ntabwo mbyumva rwose si mbyumva neza ariko icyo utumva ni iki mu byo nakubwiye byose icyo utumvamo ni iki ega rwose ni ikosa ahubwo nakoze ariko amande yose wansha rwose nayatanga ariko ukemera ukagwa neza ariko ikosa nyakubwire kubwira amakosa yawe reka nkubwire ikosa ryawe ikosa ryawe ni uko wanshaye mu bwumanzi urabyumva nawe ubundi amande uyu amande uvuga amande nguciye n'uguhindukira ugasubira aho wavuye ntakoresha ingufu z'amaboko wabyumvise rwose reka tubivugeho rwose mbese twoye gutandukana nabi ariko ngende nzi ikintu dupfuye nidushaka dutandukane nabi niba ari ibyo wifuza urumva genda ni nabyo bikubereye ariko noneho sinzi ukuntu uramutse wiki kuna mutse nuko ubu ngena nakubashye mba nagukubise kuva kare kugaruka mu kazi wiki mbese nk'aho ari Samusoni nubashye urabisetse urabisetse na Soni ubu nubashye Samusoni nta wundi muntu n'icyubahiro ngo wahe nuko Samusoni inshuti yanjye ngo iki umusore bimenye ubu ngubu umubashye ubu ngubu wamubashye ugerageza kumutwara umugore
gutwara umugore uravuga gutwara umugore ukagira ngo n'ugutoragura kantu umwandu ugashira mu mufuka ukijyanira kunyagwe uko wabigenje kose urabigenje kose eh mada babarira nyura hano usubira aho nuvuye yewe reka nsubira ariko ndagiye nishiri ya gahinda genda rero tumu no kwihagararaho nta kindi kunda reka kanuma n'urwo rukundo utekereza niyo rwahaba menye ka rwandu twigishwa abantu bose rwo gukunda abagenzi bacu urumva ariko rongera nge muranzita rwose mbw'abagore ikibi cyane rero nuko umuntu yamuvugisha ukuri urumva mugakunda umuntu mugashirira imbere umuntu yababaza nabwo kandi mugahakana sima mushaka cyo eh kano ndeka nshirira imbere nishaka nzipfize ndeka umbaro nyirakanya nange yumbwire ntagutindiye rwose urumva se urumva ntagutindiye urumva do reba nk'ubu ngubu ntureba ndeba iki do nakuzaniye telefone ka telefone keza pe urumva hano hanze hari abantu bazibungereza kandi nziza zimeze neza eh ubu muri make unubya ngo uzaje untelefona ngewe ntaje cyangwa se nange ngo telefone duhane gahunda urumva aho kugira ngo urukundo rwacu rugende ruzacuye kubera kutitabwaho kabisa dore rwose ni kamarike keza ahubwo kanuma kanuma igihe twabaneye ntabwo nzi ntabwo nzi wambonye mu iki ndakubaza cyane telefone yawe ntayashaka n'umugore wishakiye uriya uriya nyirakimonyo ntawe wari wamugura nkaswe jyewe kandi ndakumenyesha ko umugabo wanjye utamurusha amafaranga yo kuba yangura telefone cyane ntayashaka mvura nkubwire nyirakanyana rumva umbwire iki gose ngire nkubwire ureke kunyiteraho hejuru gutyo kunyiteraho cyane ntabwo ari byiza nshatse wabigabanya ndakubwiye ngo ntayo shaka njya na telefone yawe so kugende ngo umugabo wanjye ataza gusanga wicaye watumaje aha ariko sinyagahe n'inkangisha aza hansanye wese ku giti cye koko ayobewe ko yagushatse ari njye wakubanje arange we mana yanjye noneho nakumbiro uyu ni umusarabu ndebereye noneho mbabarira mbabara nkusabye imbabazi usoho kugenda eh nangwa nibyo rero nangwa nibyo rwose njye nkubwire naho ubundi kubera ko nabonye ikibazo ari ugutinya nyagahene ni mpamvu nanjye nahisemo kuzana telefone kugira ngo mbese tujye dutelefona nanjye nawe naho ubundi nuramuka uyemeye rwose ndava hasi pe maze ngende ariko nuyanga nawe urabyumva ndagoma simpava simpava ndahaguma rwose ko ntabwo mfite nabigenza aka nakumiro pe nakumiro noneho ndumvugiye kunzana iterabwoba ntabwo ari iterabwoba muri iki gihe n'ubwumvikane pe n'ubwumvikane rwose mpereza mpereza kandi umvira ahangaha vuba vuba naba nibyo rero ureba dore ngiyi rwose ndayibona yiza urabona uramuhamba hanisonerego